gahunda yo gushyira igiciro ntarengwa kuri petrole y'Uburusiya ni nk'umurongo mushya w'urugamba nihangana rishya kandi ryihari uko aryo hagati y'Uburusiya n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ingaruka nazo zikaba zigomba kurenga kure cyane izo mpande zombuko ari ebyiri, kuko n'ibindi bihugu byiganjemo n'ibitagira petrole cyangwa bikaba biyifite ariko bidashobora kuyitunganiriza ngo biyikoreshe, ibyo byose byaribwa n'iki kibazo. N'ingaruka nta kabuza zigomba kugera ku isoko ryose mpuzamahanga ry'ibikomoka kuri petrole. Aho nihangana rishya rishobora no kurengana none iryo soko ry'ibikomoka kuri petrole gusa, ahubwo bikagera no kubwikorezi bwose bw'ibicuruzwa mu nyanja, kuko imbere y'ibihano nk'ibyo ngibyo n'ubundi Burusiya nabwo busanzwe buri gihe bugerera abandi mukebo bugererwamo, nabwo ako kanya harandi mato y'ibicuruzwa buzagambirira nabwo kugiraho bukomira. N'amezi atari make y'ibiganiro n'inyigo zihambaye hagati y'Abanyamerika n'ibihugu byo mu bumwe bw'Uburayi bari bamaze bacura uwo mugambi biga n'ingaruka zabivamo mu gihe bafata ko kumwanzuro wo guhombya Uburusiya muri ubwo buryo, ibyo bikanakorwa bagambirira ko bwabura amafaranga yo gukomeza intambara muri Ukraine. Umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ubukungu, ubwo ni nkawe Minisitiri w'Ubukungu, Madame Janet Louise Yellen, niwe wahise atangaza ubwo ngubwo ko byarangije kumvikanwaho ko petrole y'Uburusiya ihombywa ntihagira higurwa ku giciro kirenga amadolari y'Abanyamerika 60 ku kagunguru kamwe. Naho ibihugu byo mu bumwe bw'Uburayi birimo n'ibimaze igihe byarahagaritse amato yose y'ubucuruzi y'Abarusiya ku buryo nta na bumwe bugera ku nkombe zabo ngo buce mu mazi bagenzura, nabo batangiye gusobanura kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa cumi uko iki giciro ntarengwa kuri petrole y'Uburusiya kigomba gushyirwa mu bikorwa kuva muri uku kwezi kwa 12. Aho bigaragazwa ko ubwato bwose butwaye petrole idatunganije y'Uburusiya kimwe n'ibikomoka kuri petrole by'Abarusiya icyo gihe muri ibyo bicuruzwa byose bifite inkomoko mu Burusiya, icyacuruzwa cyose hejuru y'igiciro ntarengwa cyashyizweho icyo gihe ubwo bwato n'ibicuruzwa butwaye bizavandirwaho service ubonde zemberwa ku rujya n'uruza rw'amato y'ubucuruzi zirimo assurance, financement, entretien na soutage cyangwa banking. Ibihano nk'ibi ngibi bishingiye ku kugerageza guhombya ikindi gihugu mu bucuruzi mpuzamahanga n'ibihano ibindi bihugu mu burengerazuba bwese birimo kugerageza gushyiriraho Uburusiya mu buryo buteye kimwe n'ubwakoreshejwe mu 1992 kuri Cuba bikozwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwanzuro bise règle de 180 jours, aho bahanishije Cuba kubuza kwa mato yakwerekeza petrole n'ibikomokaho byose muri icyo gihugu, icyo gihe agahita abuzwa gukoresha ibyambu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe cy'amezi 6. Ni kimwe n'ibyo ngibyo ariko kuri iyi nshuro mu gihe bikorwa ku Burusiya bishyirwa mu bikorwa mu bihugu by'ubumwe bw'Uburayi nta gihubwo bigomba gushyirwa mu bikorwa nacyo cyashyizweho, bitandukanye n'uko byari amezi 6 gusa kuri Cuba igihe byakorwaga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho ngaho kandi uretse kuba ari ubwato bw'ubucuruzi bw'Abarusiya buzakumirwa n'ibicuruzwa byabo birimo petrole n'ibikomokaho mu buryo bwihariye, aho ngaho n'icyitwa change of flag ku bwato nacyo kirabujijwe, aho buba bushobora guhindurwaho ibendera ry'igihugu bugashyirwaho irindi kuko banyirabwo bahitamo nk'ubwo ngubwo guhindura igihugu bakoreramo bakajya mu kindi, ndetse ahubwo no kuba hari ubwato nk'ubwo ngubwo bwakwemererwa kugureshwa buhinduranya abangira bwo ngo bugurwe n'abandi kandi bwari busanzwe bukoreshwa n'Abarusiya nabyo ntabwo bizongera kwemerwa, bizasaba ariko kandi n'igenzura rihambaye. Abateguye ibihano nk'ibyo ngibyo ku Burusiya mu bumwe bw'Uburayi aho barizera ko ibihano bizashyirwa mu bikorwa henshi ahubwo hafi hose no muri Aziya, kuko aba hafite amato y'ubucuruzi n'abicyo gihe ngo batazemera kwishora mu gupakirira Abarusiya petrole n'ibikomokaho kuko icyo gihe ingaruka zabanyeshe kuri bo, kandi ibyo nabyo bikaba bitabura kumenyekana bikarangira n'abamato yabo akumiriwe cyangwa se agafungirwa ku bindi byambo mu Burayi. Ibyo byose rero ngo bizatuma none Abarusiya baburaho berekeza petrole yabo ku isoko n'ibiyikomokaho, bibe byatuma noneho batunganya nke agataho muri ibyo bihe ngo bazabura amafaranga bagahitamo noneho kuyicuruza petrole yabo kuri make atarenga igiciro bashyiriweho cy'amadolari 60 gusa ku kagunguru kamwe ka petrole. Ni 20% zabagabanijwe ku giciro gisanzweho muri rusange, ariko nta nubwo ari na menshi nanone bigereranijwe n'uko ntibiciro byagiye bigerwaho muri iyi myaka ya vuba kuri petrole, n'ubundi byigeze kujya byegeraho ngaho ku madolari 60 y'Abanyamerika ku kagunguru ka petrole. Mu buryo ibiciro bya petrole bihungabana umusubirizo bihindagurika cyane muri ibi bihe, uretse no kuba icyo giciro cyashyiriweho Uburusiya ari nk'igihano, nta n'igitangaza n'ubundi ko ari ibintu bishobora kwikora cyane akagunguruka kaba kamanuka mu giciro kakigeza kuri ayo madolari 60 y'Abanyamerika bitiriwe bizamo n'ibye bihano. No munsi yaho ahubwo kahagera nta gitangaza nacyo cyabibamo na gito muri ibi bihe. Hanyuma mu gihe Abanyaburayi n'Abanyamerika basanzwe ku ruhande rumwe mu bijyanye na politiki mpuzamahanga bahitamo kujya mu nguni yabo,
bakaba aribo bagena ibiciro ku bicuruzwa nk'ibi ngibi mpuzamahanga birimo na petrole n'ibirikomokaho. Icyo ni igikorwa cyakirangwa amakenga menshi mu bihugu birimo ibyiganjemo ibicuruza petrole n'ibiyigura. Bisanga ibyo ngibyo atari ibintu byo kwihanganirwa na gato, kuko hakwiye kubaho ubwisanzure mu rujya n'uruza rw'ibicuruzwa mpuzamahanga, naho ibiciro bikaba byagenwa byo n'agaciro kajyana n'uko ibintu bikenerwa mu isi, hadashyizweho ibiciro mu buryo nk'ubwo ngubwo bwa politiki ku bicuruzwa bimwe, hagambirirwa guhombya bamwe no kungura abandi. Ibyo rero ntabwo ari Uburusiya gusa bikwiriye guhangayikisha, ni ibihugu byinshi byaba ibyo ngibyo bindi bicuruza petrole nabyo, ariko n'ibindi bihugu byinshi biyigura birimo n'ibitayigira namba bicungira gusa kuri iryo soko mpuzamahanga ritangiye kujya noneho rishyirwamo ubugenzuzi nk'ubwo ngubwo na politiki. Kuva mu 1960 habaye ihumburyango w'ibihugu bicuruza petrole mu ngesi OPEP, ugizwe n'ibihugu bya Algeria, Angola, Gabon, Libya, Nigeria, Guinea Equatorial, Congo Brazzaville, Equateur, Venezuela, Arabia Saudite, Emirati z'Ubumwe bw'Ubumwe z'Abarabu, Iraq, Iran na Kuwait. Hongerewe ibindi bihugu ihinduka OPEP Plus kuva mu 2016. Ku rutonde hashyirwamo Burusiya, Mexico, Kazakhstan, Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Malaysia, Oman na Sudan zombi. Byose hamwe noneho bikaba ibihugu 24 hari nabyo bicuruza hafi kimwe cya kabiri cya petrole yose mu isi, byishyize hamwe n'ubundi muri gahunda yo kugenzura ibiciro bya petrole ku isoko mpuzamahanga no gusigasira izo nyungu zabyo muri ubwo bucuruzi nyine. Ku itariki 5 Ugushyingo muri uyu mwaka w'2022, ibi bihugu uko ni 24 biri mu muryango wa OPEP Plus nabyo byahuriye mu nama yabyo iheruka bakoranira i Vienne muri Autriche, aho bongeye kumvikana ko bagomba byanze bikunze kugabanya ingano ya petrole batunganye ikagezwa ku isoko mpuzamahanga. Iyo ngiyo ikagabangwaho nibura utugunguru miliyoni 2 ku munsi, ni impinduka zikomeye cyane kuko ari igabanuka rya petrole inshure nge zose ku isoko ryayo mu isi, kuko mbere ari utugunguru 500,000 bari bagabanyije ku munsi. Aho ngaho urebye muri rusange, nanone ntabwo ari ibihugu byose biri muri uyu muryango wa OPEP Plus bihita bishyiraho umwanzuro mu bikorwa, kuko nabyo bisanzwe bidacuruza ingano imwe ya petrole bimwe n'inyenshi inshuro nyinshi kurusha ibindi. Aho ngaho ni umwanzuro wahise ureba ibihugu bya Arabia Saudite, Emirati z'Ubumwe bw'Ubumwe z'Abarabu na Kuwait, naho ibindi bihugu muri OPEP Plus bisanzwe n'ubundi nabyo byarakurikije iryo gabanuka rya petrole bitunganye ihuzwa n'iyo bumvikanye ko itagomba kurenga kugira ngo itanabanyeshe ikaba yabura abaguzi cyangwa igatsinda cyane nanone ku isoko, yewe ikaba yabura n'ububiko ishyirwamo bikagusha hasi cyane ibiciro byayo. Hagati aho rero mu gihe abanyaburayi n'abanyamerika bagambana ngo bahombye petrole y'Uburusiya, Uburusiya nabwo bwararahiye buvuga ko butazagurisha na gato petrole yabwo ku giciro kigenwa n'abandi kandi kiri hasi. Ibindi bihugu byo muri uyu muryango wa OPEP Plus nabyo bisa n'ibititeguye na gato kujyana nabo ngo byemere guhombya ko k'umunyamuryango mugenzi wabo, kandi nyamara kurengera inyungu rusange zabo ari nacyo cyatumye bemera kwihuza. Icyuho hagati aho ngaho kizasigara mu gihe Uburusiya butazacuruza petrole yabwo izahita igabanuka nayo, kandi ibi bihugu bindi nabyo ntabwo bizemera kuyigeza ku isoko ngo bizibe icyo cyuho, bizakomeza gucuruza iri ku kigero basanzwe bacuruzaho n'ubundi gusa. Icyo gihe rero bazareka ibure ndetse n'ibiciro byayo bikomeze gutumbagira cyane, nishaka ntigurike igurwe n'abifite gusa. Rubanda hirya no hino bitotombe, leta z'ibihugu bibe ngombwa ko zishyiraho ibigega bibafasha kuyigura, bashyiraho gahunda za nkunganire, izo nazo zibe leta zibasoresha umurengera kugira ngo zigaruze ayo mafaranga zibishoramo. Ibindi bicuruzwa ubwo birimo n'ibiribwa byongere nabyo byekube kenshi abo baturage bongere bigaragambye, n'ingaruka izo ngizo zareba benshi cyane mu isi kurusha gutekereza ko hahanu nk'Uburusiya gusa. Naho uretse n'izindi ingaruka zishobora kuzana n'iki cyemezo cyo gushyiraho cap cyangwa plafonnement, ikaba igiciro ntarengwa cy'amadolari ubu ngubu byemezwa ko atarenga 60 ku kagunguru kamwe ka petrole y'Uburusiya mu bucuruzi mpuzamahanga. Ibindi bihugu biri muri uyu muryango wa OPEP Plus byiganjemo nabyo bisanzwe bigira ibyo bitumvikanaho na gato bitari na bike na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abanyaburayi muri politiki mpuzamahanga, birimo ahubwo n'ibyo basanzwe barashyiriyeho nabyo bihano bagahora banabikangisha ko bashobora kuzakomeza kubikaza. Ni bihugu nabyo rero bizakora ibyo bishoboka byose ngo ibi bihano biburizwemo ku Burusiya cyangwa se ahubwo ntibigire umusaruro bitanga, ndetse na petrole y'Uburusiya ntihombe gutyo, kuko mu mibare ya politiki y'ibi bihugu ubwo iyo ngiyo yaba ari inkoni ikubise mu cyeba igomba no kujugunywa kure. Mu minsi iri imbere ubwo bishobotse koko ibihano nk'ibyo ngibyo bigahombya Burusiya, bamwe muri bo ibyo bihugu bindi biri muri OPEP Plus nibo bumva ko bazakurikiraho n'ababanyaburayi n'abanyamerika bakongera guhindukira bakajya kugambana bakabyumvikanaho bakabibahanisha nabo. Gukora ibishoboka byose ngo biburizwemo cyangwa bye kugira umusaruro bitanga nibyo bibafitiye inyungu.
iyo rero ikaba impamvu kuri iyo ngingo uretse n'ingaruka zindi mu bukungu zabivamo mu buryo mpuzamahanga n'izamuka rikabije cyane ry'ibikomoka kuri petrole muri politiki mpuzamahanga birareba n'ibindi bihugu byinshi bifatanije n'u Burusiya muri uwo muryango wa OPEP Plus. Kurundi ruhande ariko nanone kuko ibyebe byemezo nabyo byagarutsweho kuva kera Uburusiya nabwo bwakomeje kwicara bubizi ko bizashyirwa mu bikorwa butangira kwiga no kungaruka zibirimo ku itariki ya 12 n'iya 13 mu kwezi kwa 10 k'uyu mwaka nibwo hakozwe ibiganiro ngaruka mwaka ku gice cy'ubukungu bushingiye ku ngufu Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin Minisitiri w'Intebe wungirije Alexander Novak Minisitiri w'Ubukungu Nikolai Shurjinov n'abayobozi bakuru b'ibigo mpuzamahanga bicuruza petrole na gaze by'Abarusiya bose birahiriye bavuga ko politiki nk'ingi igambiriye kubahombya ngo badashobora na rimwe kuzemera kuyigenderaho biyemeza ahubwo ko niyo byaba ngombwa bakwemera bakageza ku isoko mpuzamahanga 30% gusa bya petrole yabo na gaze cyangwa se bakaba banabihagarika burundu aho kwemera gucuruza kuri makebe nako kageni kurusha abandi ikindi kandi ngo batangije nanone gahunda yo kwishakira andi masoko mu bindi bihugu bakareba uko niye bihano byazavanwaho ndetse n'intambara muri Ukraine igahagarikwa ngo nubundi bakomeza kwishakira abaclient ahandi ntibazongere na rimwe gucongera ku Burayi ngo bwiganjemo abanzi babo n'abaclient babi kuri bo. Uko biri kose Uburusiya burareba isoko rigari rya Aziya no kwiga nyine kuri izo ngamba zo kwerekeza ibicuruzwa byabo mu byerekezo bitandukanye badafitanye nabi ibibazo byihariye nk'ibyo ngibyo. Hagataho kandi ku nzobere nyinshi mu by'ubukungu n'ubucuruzi mpuzamahanga ziragaragaza ko ari ibyemezo bitabura kugira n'ingaruka ku bukungu bw'u Burusiya koko muri ibyo bihe bitangirana n'ibihano nk'ibyo ariko kandi ntibibure kugaragazwa ko Burusiya bushobora kubyivana imbere ahubwo bukaba bwabivanamo n'izindi ngufu utari busanganywe mu gihe ibi bihano byafata ubusa mu mikoranire yabwo u Burusiya ndetse n'ibindi bihugu byo mu muryango wa OPEP Plus hanyuma Burusiya bakabasha koko no gushora ibicuruzwa by'abahandi nibikomeze kwerekezwa mu bihugu by'ubumwe bw'u Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bishyirirwaho ibihano nk'ibyo. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi turabafatanya bikorwa kandi ba positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050 waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2727 cyangwa nanone kuri 0788 44 26 63. iFix Technology Limited, we are Apple device experts.